Ugeze Ngaho mbwira, nahageze. Hari ikintu nyine nshaka kukubwira. Nanze kukikubwira ndi nyine turi mu rugo. Nyine mfite ikibazo. Inde? Njyewe mfite ikibazo ko nyine unyihanganire, umbabarire. Nyine ubu ndatwite. Wayikuye? Ni umuntu wayinteye kandi tugiye kujya na Uganda nyine kugira ngo abantu batazabimenya. Cyangwa uwo musazi. Ugende bakwicireyo. Noneho iyi big boss Mukubye utumeze. Uyu mukecuru we, si umukecuru wanjye asigaye ari sérieux. Ntaganutse. Uretse guhamagare, natongera kuguhamagara utumubwira ati: "Mama," ati, "rero ni prank," ati, "nagira ngo nkumenye," ati, "ndamutse ntwite uko wabyakira," ati, "cyangwa se ko nta kintu bimbwiye." Arampamagaye. Ese mama, ko nta kintu bimbwiye, yo nama washyigikiye? We. Umva. Aho kugira ngo ujye iyo ngiyo, guma aho ngaho i Kigali. Umva se. Urumva, ugende bakwica urupfu rwa nyawe, utangire kwicuza. Guma aho i Kigali ngo wabaho gute? Papa. Yewe papa. Baranyica. Baranyica, papa nawe arimo. Ari ahageze. Iyi yahise agera mu rugo arabyumvise. Mubwire ati: "Rero mama, byari prank, nagira ngo numve ndamutse ntwite." Arampamagaye. Warakaye. Aro. Useka. Nababeshyaga. Wumva nkubwire. Hey. Nababeshyaga, ndi kuri kamera. Hey. Aro? Nababeshyaga, ndi imbere ya kamera. Se nababwiye ngo nzabashyira mu kiganiro, ndi mu kiganiro. Ubu ibintu wifuje, ibintu wifuje ko Oya, mabona ko urabona ibintu uba wifuje. Umva, ntago mbyifuje. Mbese niwe wanshutse ngo mbe ariko mbabeshye umunsi ni itariki ya mbere yo kubeshya. Ubonye icyo wifuza, wangegera uranyumva, ubonye ibyo wifuza. Siko mwari munyishe. Nta soni. Mwari munyishe, ndi mu kiganiro, ndi imbere ya kamera. Nagira ngo numve nyine mbibabwiye uburyo mwabifata. Nzi ko mugiye kuntukagura. Ngo nisoza turavugana. Ngutukaze, ngutuka ko narangije Umva, reka nsoze nyine. Ibyo ntabonye ni Umva se. Reka nsoze ikiganiro, ngo ndakuvugisha nyuma. Mwari mundi. Sawa. Cyohe, umva, ni ikigozi. Yes, kanizere ko mumeze neza. Ndabasoje kandi mbahaye ikaze mwebwe mudukunda muri benshi. Nizeye ko gahunda zanyu zose ziri gucamo, natwe ziri gucamo nk'ibisanzwe. Muri kubibona imbere ya kamera za Emma. Ni Emma? Emma harya gute? Emma Santana. Emma Santana. Akantu ka Santana karatwika. Emma rero ameze neza. Umeze neza se? Yameze neza. Yabibwira abantu ko umeze neza. Meze neza cyane. Aha bibabwire wiriye. Oya, ntabwo nzi kwibeshya. Babwire biri romantique. Abashu, meze neza cyane. Aha. Yeah. Ngano babwire mu buryo buri bw'umujinya. Oya, nta mujinya mfite. Rata nta mwaga mbafitiye. Babwire mu buryo bwa hasara, bw'umuhasara. Meze neza cyane. Ngaho Ndahumeka neza. babwire mu buryo bw'umu boss lady. I'm okay. Okay, ngaho bibabwire mu buryo bw'umuntu. Bw'umuntu waca inyuma umugabo we. Umuntu wacu ntabwo namuca inyuma. Nyine bijya mu ishusho ye, turebe. Ishusho ye? Ubasuhuze nyine bo nka kwa kundi umuntu aba yigize nk'umuntu mwiza kandi wenda yaciye nk'inyuma umugabo. Ariko noneho uzajya nkoresha amakosa cyangwa Oya, nimuca ntabwo ari inyuma. amakosa, tuba turi kwentertaininga abantu bacu kugira ngo bagubwe neza, be kwicwa n'irungu. Kugira ngo nabona azajya abona nigize neza, azajya ahita avuga ngo wanciye inyuma. Ah, shaza Ndi kwanga ubwenge. kagufata. Ndi kwanga kamfata. Okay, umeze neza rero? Yameze neza. Urasa neza. Thank you. Urareba neza. Asante. Wasutse utuntu twiza. Mwah. Wambaye agapira keza. Wambaye aka necklace keza. Ni ukuvuga ngo ibintu bikuriho byiza ntabwo nabivuga ngo mbirondore mbivemo. Ubwo byose ni byiza. Ni byinshi. Nanjye ndi mwiza. Wowe ukuvuga ngo nawe ubwawe uri ibyo wambaye murajyanye. Ah, wambaye uduherena twiza. Merci. Kuri umusirimu, okay. Ari cyane. Uyu munsi rero aba bantu ntabwo bari bajyaga batubona kuri Emma Santana cyane, ariko ndakeka ko bagiye kujya batubonaho. Yego. Twababwiye ko tuzajya tubashakira ibintu nyine bibanezeza, bibasetsa. Abantu bafite amatsiko yo kumbona kuri kamera turi kumwe, abatubonye tutari kuri kamera baravuze ngo turajyanye. Abazatubona turi kuri kamera noneho bazabona ukuntu tujyanye kurushaho. Bazatubwira. Bazatubwira. Hanyuma ibintu wateguye uyu munsi bishobora kugukoraho. Sha, birankoraho byo. Urumva witeguye? Birankoraho, Mana umfashe ntibinkoreho. Tubwire rero ibintu ugiye gukora uyu munsi kugira ngo n'abadukurikiye baze kujyana natwe. Uyu munsi rero, ngo itariki ya 1 y'ukwa 4 ni ukubeshya, ngo ni itariki yo kubeshya. Ngiye gukorera prank mama. Ngiye kumubeshya, ariko simbizi pe, ndumva nanjye mfite ubwoba bwanjye. Ugiye Ngiye kumubeshya iki? kumubeshya, mubwira yuko ntwite mvuye mu rugo mu kanya. Ndamubwira yuko natinye kumubwira turi kumwe, ngiye kumubwira kuri telefone ko banteye inda, ngiye kugenda kwigendera Uganda. Kandi ko umusore wagutenda ahubwo muri kumwe? Oya, ntabwo mbwira ko turi kumwe. Umbwire ko agiye kujyana Uganda. Ndamubwira agiye kuntwara Uganda. Ubu turi kumwe, uwo musore muri kumwe, none narangiza umumpe muvugishe, sibyo? Ndamubwira. Umumpe muvugishe, mubwire ati rero twabonye nta bushobozi dufite, tugiye kumutwara. Uri ready? Imva, ndi ready, ariko ntabwo ari bwemere ko ari prank. Okay, ariko nyine wishyirishemo ikintu cy'ikiniga cyinshi. Yego, ko mva byihorere. Twagiye, hamagara twumve. Kamuhamagare ko noneho natanyitaba turaba dusebye. Oya, turagerageza inshuro zose. Ehe. Nizere ko nta wundi muntu wo muri famille ubizi. Umva, sister niwe wanyoheje. Sister rero niwe yakoheje, ashobora kuba yabimubwiye. Ntabyo yamubwira. Okay, hamagare twumve. Uyu mukecuru ko ari Uhite ushyira bunyice. kuri mikorofone gutya. Aranyica. Ndumva mfite ubwoba nubwo atari no kumfata. Alo? Umva. Uri gucuruza? Nagiye mu isoko. Wajya mu rugo se nkakubwira ko hari ikintu nshaka kukubwira, kandi nshaka kukikubwira uri mu rugo? Biro nyine negeye hirya. Oya, jya mu rugo nibyo byiza. Yanze ngenda. Ikintu nshaka kukubwira ni ikintu gikomeye cyane kitaguhungabanya uri aho ngaho. Zane nda. Ngaho mbwira, ndimo ndagenda. Oya, nugera mu rugo uhite umbwira ko ugeze mu rugo. Reka numva ugiye kuntera ubwoba. Kirakomeye. Aranyica. Arakubye. Arakubye. Ngo ko utangiye kurera ubwoba. Nawe mwene mama yanshutse, reka nkubwire. Umva rero nkubwire. Ushyiremo amarangamutima menshi nyine kugira ngo abyumve nyine, yo kumva ko ufite courage. Numubwire ati nyine ubu byumva nyine ati nashaka kujya ku Ndamubwira ruhande. ati mu kanya ahubwo nibwo mfite imodoka ya mu kanya, arahamagara. Ugeze? Nawe mbwira, nahageze. Hari ikintu nyine nshaka kukubwira. Nanze kukikubwira ndi nyine turi mu rugo. Nyine mfite ikibazo. Inde? Njyewe mfite ikibazo ko nyine unyihanganire, umbabarire. Nyine ubu ndatwite. Wayikuye? Ni umuntu wayinteye kandi tugiye kujya na Uganda nyine kugira ngo abantu batazabimenya. Cyangwa uwo musazi. Ugende bakwicireyo. Ntabwo banyicirayo, none se urumva Kubera iki? naguma aha ngaha abantu bakazabimenya, ntabwo naba mbasebeje. Ninde se? Ntabwo mumuzi. Halo? Ndibeshye ndagukupa, ariko ntabwo ari we, undi ni mushyashya, ntabwo mumuzi. Ni mushyashya? Ntabwo mumuzi. Njyewe narumiwe, ariko wa muntu agahinda ntikica. Maze ubu ngubu namaze no gukatisha, tugiye kugenda mu kanya saa 1. None se nkubaze, ubundi uri umurwayi cyangwa bakuruze? Biriya bintu nyine ndi muzima, niyo mpamvu na biriya bintu nabizanye aho ngaho kugira ngo uzabikurikirane nyine. Nzabikurikirane? Uzajye uba ariwe ubicuruza. Ubwo namenya mbicuruza gute? Nzababwira nyine ningerayo. Eh? Ningerayo nzababwira ibiciro byabyo, ukuntu muzaba mubicuruza. Ubwo se aho ngaho ugira hasi wahise kuntesha umutwe makungu? Oya. Eh? Mukubye utumeze. Uyu mukecuru we, si umukecuru wanjye asigaye ari seriye. Ntaganutse. Uretse guhamagare, natongera kuguhamagara utumubwira ati mama, ati rero ni prank, ati nagira ngo nkumenye, ati ndamutse ntwite uko wabyakira, ati cyangwa se ko nta kintu bimbwiye. Arampamagaye. Ese mama, ko nta kintu bimbwiye, iyo nama washyigikiye? We. Umva. Aho kugira ngo ujye iyo ngiyo, guma aho ngaho i Kigali. Umva se. Urumva, ugende bakwica urupfu rwa nawe utangire kwicuza. Guma aho i Kigali, urumva? Guma aho i Kigali. None se ubwo nabaho gute? Ngo wabaho gute? Papa. Yabawe papa. Baranyica. Baranyica, papa nawe arimo. Ari ahageze? Iyi yahise agera mu rugo arabyumvise. Mubwire ati rero mama, byari prank, nagira ngo numve ndamutse ntwite. Arampamagaye. Warakaye. Alo. Useka. Nababeshyaga. Wumva nkubwire. Hey. Nababeshyaga, ndi kuri kamera. Hey. Ntabwo bari bubyemere. Barakubye. Aro? Nababeshyaga, ndi imbere ya kamera. Se nababwiye ngo nzabashyira mu kiganiro, ndi mu kiganiro. Ubu ibintu wifuje, ibintu wifuje ko Oya, ntabwo urabona ibintu uba wifuje. Umva. Ntabwo mbyifuje. Mbese niyo wanshutse ngo mbe ariko mbabeshye, umunsi ni itariki ya mbere yo kubeshya. Ubonye icyo wifuza, wangegera uranyumva. Ubonye ibyo wifuza. Siko mwari munyishe. Nta soni. Mwari mubonye jandi mu kiganiro, ndi imbere ya kamera, nagira ngo numve nyine mbibabwiye uburyo mwabifata. Nzi ko mugiye kuntukagura. Ngo nisoza turavugana. Ngutuka se, ngutuka ko narangije Umva, reka nsoza nyine. Ibyo ntabonye ni Umva se, reka nsoze ikiganiro, ngo ndakuvugisha nyuma. Mwari mundi sawa. Sohe, umva ni ikigo. Aho. Mana we, umutwe urandiye. Bayita prank, papa. Mana we, rugambwire noneho ukuntu mama yahise arekura telefone ikayihereza papa, sinzi aho naturutse ngo mbonye ibyo nifuza. Kumana banza kutwita udafite umugabo kuba byari ikibazo. Ni insazi nyine, wese wumva utabahombeye. Ijwi rya papa ryumvikanye. Sha, bana, kakubwira. Nuko. Umva, prank zica abantu mw'abantu mwe. Ubutaha rero wowe uri kutureba niwe dushobora kuzakorera prank. Bivuze ngo prank, guys, prank si nziza, ariko ku rundi ruhande nanone zituma umuntu nyine amenya ukuri k'ukuntu umuntu abantu bamufata. Ubu bivuze ngo arabyumvisha uko wenda aramutse abaye ayitwaye ubu, noneho niyo yabibabwira bashobora kutabyemera, ariko noneho arabyumvishe ko aramutse abaye ayitwaye nyine reaction ishobora kubamo hagati aho ngaho. Bivuze ngo iyi ni reaction ya mbere. Ubu byakiriye ute reaction bakugizeho? Umva, mama wenda ndabyumvise ko yabyumva, ariko papa yaba we uziko yanze kubyemera. Namubwiye ngo ndi kubabeshya, ni prank, ngo hoya, ngo hoya. Ngo amakuru turayafite, ngo yo bayatubwiye. Ngo amakuru ngo turayafite, ngo yaba ngo hari haruguru. Ngo bayatubwiye. Ase abantu bo haruguru iwanyu batanga amakuru yawe bo ni gatiki? Uzi se ukuntu biba bimeze, ngo abantu ngo baba ngo bo muri sinema, byenda wambwiraga ngo muri filime ngo biba biri ngo bakubonye uri gukina uri mu gitanda. Rero bahise Ngo bavuga ko babicaye utwite. Gaciro. Karabaye. Umva, ubu nyine, umva, mama ngo wijya Uganda, ngo guma i Kigali. Barajya kukwicira iyo ngiyo, ariko disi mama wawe aragukunda. Sha, mama wanjye Buriya mubyeyi arankunda. ashobora kugutuka, ariko nyine agahita wumva urukundo, avuga ati: "Umva, teguma aha i Kigali, aho ugiye bazakwicirayo, uzabaho ute, uzakora iki?" So biba bigaragaje urukundo rw'umubyeyi, ko n'ubundi umubyeyi ahora ari umubyeyi imbere y'umwana. Buriya niyo ariko hari akandi kantu yavuzemo, abantu bazakumva bitonde, avuze ati: "Se ni iki tutabonye?" Ni iki Sinzi tutabonye? wowe niba wakumvisha. Rero ibyo byo kuguma aho ngaho, uti nagukwica se, naba nkutuka nkutukira iki? Prank ni uko zimeze. Ayiwe bana we, ababyeyi baba barumiwe, ni ukuri. Iyo babonye umukobwa ageze muri iyi myaka rwose ameze neza, barabyakira nta kibazo. Dore n'ubu ngubu aracyari kumpamagara ngo ndamuvugisha nyuma y'ikiganiro, nta kibazo. Okay, Ariko reka ibi ntabwo dushimire biba abantu rero byoroshye. twabanye muri iyi prank, ubwo ngubwo dutegereze na prank z'ubutaha. Imva mwabana mwe, prank mujye mwitonda, kuko papa we sinzi ko nanawe mubwira ngo abyumve ubu none. Ubu noneho ubutaha ahubwo ni ukuzayikorera papa wawe. Noneho hari abazungu, hari prank nabonye bakora, noneho wowe noneho bakabikora bya nyabyo, ukagenda unatwaye n'umusore, ukamubwira ati: "Rero uyu musore niwe ugiye kuzambera umugabo." Papa yatumenaho amazi, papa yatwica. Reka dushimire abantu twabanye muri iki kiganiro, muri iyi prank. Ubwo maybe uwo wakugira inama yo kubeshya mama wawe ibyo ngibyo, ubutaha niwe ukurikiye. Mba ni sister, nzamubeshya nshuti yanjye. Reka tubashimire rero. Mba mwakoze, mutugire indi nama nyine, muduhe izindi prank twakorera abandi bantu. Sawa, kandi turabakunda.